Yewe ye, Inabizunga, enda hano. Ese wagiye wihuta ko uri kugenda wikurura? None igihe cyose mba nguhamagara uri kugira gute? Uri kumva ndi kuguhamagara? Ntabwo nari numvise. No gutwara. Amashoboye. Ngo ndashoboye. None nari nguhamagaye ibyawe ibyo tubigiyemo ntitwabivamo. Ibyawe nyine. Nari nguhamagaye ngiye kukubwira ngo ejo bundi wakoze ikosa rikomeye uhamagara Semahoro umubwira ngo aze akutabarize mu rugo ngo wagize ikibazo. Ese ubu ngubu Semahoro adutibutseho hano twogira ngo hari ikindi yakora dukora? Wajyana nawe? Ariko narumiwe nuko rwose. Wajyana na Semahoro ageze hano, none se uku warashatse? Nimba abona uzaba utabishobora. Ariko ntawo kuganira n'umwana n'umuco ntawuzi. Ubundi akunda gutwara umwana ushaka. Ukunda ibi? Ese wabwira ukanareka no kunsubizamo ukabanza ukantegera abantu? Ikintu njye nari ngiye kukubwira, Semahoro ubu ngubu atibutse hano, tugomba kukuranga ukamuhisha, ukamubwira nk'uko waza umubesha bijya byose. Nushaka umubwire nk'uko wari wibeshye, ukamenya uwo waza. Ntabwo nari nibeshye. Ntabwo ari wibeshye. Semahoro ntashobora kumusaba. None se uyobewe wiwe tutagiye? Ababa. Muraho neza wawe. Ngaka gatebe waramvyaye ubu nyine wawe. Oya ese nicara. Waramvyaye. Ko ndihuta cyane. Amakuru se? Amakuru ni meza. Mwari mukomeye. Turaho ngaho. Turakomeye n'ukuri. Amakuru. Amakuru ni meza. Biragenda. Ejo bundi yumvisha amakuru arambabaza cyane. Kandi cyane. Umwana wanjye tumeze neza, uyu musaza yafashe nabi, none je navuze nimba ubona ko utabishoboye ubuye. Tushobora kuza. Niko muzeke, wowe nkwizere wese umwana uzi neza ko nyina adahari ari byo muzeye usigaye aha ngaha, muguheze nkwizeye nubona ufate nabi. Ese Semahoro, uku nkawe umuntu w'umugabo, ayo majambo uri kuvuga wayatekerejeho? Ufite igihamya cyayo Semahoro? Umwana yarambwiye igihe aherutse no kubaramutsa, arambwira ati ibyo umwana yamubwiye oyaye. None navuze ngo umwana w'abandi basigiye ntazaza gupfira mu gasozi. Navuze ati nimba abibona neza ko atabishoboye. Ariko yasamaje ari umwana. Uyu mwana yaraje ibyo kuvuga ngo azaze kubaho nabi. Oyaye. None se Semahoro, wagiye ubanza ukabaza ukabona kuvuga. Wabanje kubaza. Umeze neza? Oya. Si nk'uyu. Ubu ni wowe utumye abivuga. Oyaye. Atumye abivuga gute siko bimeze? Uko neza bambwiye. Niko bimeze. Kandi uriya muhungu wanjye yari kuza nka mbere. Twakwamubwiye na? Naramubwiye. Ahubwo nawe nari naguhamagaye. Nacyagiye urampamagara. Biravuga ngo ni ibintu biri aho. Umwana agaza ambwira amakuru ndavuga ati umwana ameze nabi. None njye navuze ngo ubu nimba abona ko atihangana, njye naje atakundi kwihangana. Nimba atihanganye turaba dutaha. Amaze gusanga ababo ameze gute? Amaze kunanira. Ubu ni ibintu ari mu kugukoresha. Ngukoresha ibiki? Ngukoresha ibiki? Ahubwo Semahoro reka nje mbanze kuregera umwana. Uyu mwana mwampaye. Ubundi amakosa yose ko murayazana muyanshiraho, ariko njyewe nta makosa n'ukuri. Umwana bazamwe ubasiga cyumba utugura ikintu na tubiri. Niko mwana harandi gazo ducumba. Araho. Uyu mwana ko ariko afite imbaraga zo gucumba iyo twicumbiye wowe. Impamvu namubwiye uzari iki? Ari gukabya. Ari mu kugira ubunyagwa bungana gutya ngo ntabwo kamwe. Cumi na ubona cyo tuzi tumara. Azagira gutya ngo yacumba. Siguze umara katujya. Ukamwima. Siguze umara katujya rwose. Yazana n'ibindi agiye kurya nabyo ukabizi. Wabaye muzima. Iyo nda yawe uyikoreye ukigira mu gikoni wenyine, nawe uyu ataza kuvunika iw'abana. Ntazinda cyane. Kimbananye gitoya. Warananiwe oyaye. None ubwo wewe uzanye uwuhe mwana? Oyaye mwanzo nasanye. Umwana waje rero tuvugane. Ntabwo afite icyo barasigara barihangana. Barihangana. Ariko nimba arusha navuze ngo twaba dutaha. Ariko ma. Niko nari navuze. Uku ntiwompeza amahirwe yanjye. Oya aya mahirwe yanjye. Ni uriya gabo yasa. Nawe jewe. Nimba avuze uko avuga ni uko tugenda. Ndagenda Uramubona ngo wamusiga muri iki gitunda njyenyine. Arasigara ntasiga. Turashize ni ukuri. Ibi ni ibikuzaniye Sema. Ibi ni ibiki? Nari nakwizeye ngo nzi umwana kandi narakubwiye umwana uzagenda umwite. None umwana asa kuwaje mu cyaka. Karacumba tuguri 12 muri abantu babiri. Si buze umara katujya wenyine Sema. Si buze umara katujya wenyine. Umwana barambwiye ngo azayicwa n'inzara. Tuzi kuko ibiryo byananiye jewe. Warananiye umwana tuguri 12. Utu twose muzamugaburira abaturage. None se ko umutware usize gute? Jewe watwaye. Jewe watwaye. Wowe urasigara aha ngaha. Witekerezeho neza nubona ko ugiye kugura neza. Uzahita ubushakire. Uriya niba uzagushakira undi. Ariko ugende witekerezeho neza kabisa muze. Shaka umuntu umwana wawe watsindiye gutsinda bubiri. Numara igitangaje ariko inda ziraguye. Ubwose numara uburye ubuze. Niba n'abandi yitwe n'umuriro yitwe n'inzara. Wana Semahoro. Urabona ibi bintu ni ukuri. Oya ni ukuri ko birambaga mu mutima. Ni ukuri kose Ahubwo reka ngende nari narangije. turashize Wari Imana waje yo. ufite mama Imana y'Imana. Semahoro. Bwana Semahoro. Ukeneye kora iki Semahoro? Nagupfukamira. Nagupfuka ndi munsi yawe Semahoro. Kandi dore azaje kumucakara. Oya, washatse umukozi washatse umugore. Turashize ni ukuri kose ntikinyose. Bwana Semahoro. Mbabarira. Niko mwana. Mbabarira ni ukuri Tugende. kose. Mureke tugende. Tugende. Tugende kweri. Yewe mukobwa mbabarira ni ukuri. Ujyaje. Babarire. Babarire nzi uruhande. Mbabarira yewe. Twama tugenda. Nzarufunga tugende. Muze nuza kwisubiraho neza. Uzahita ugushakira undi. Ariko noneho turashize. Oyaye kweri. Ndabakurikira. Tugende mwana. Tugende. Ndabakurikira. Wowe usigare ko ntawe ukuzanaga nanone. Usigare ugende witekerezaho neza nubona ko uri kuja ku murongo neza uzaze tugushakire undi. Ntabwo twobivamo ibyo ngibyo. Mwana, tugende. Ariko mana we uko aragiye kwe aragiye umushonge wanje barawutwaye. Ayi mana we uku nje nazize iki kwe? Nari ngize ngo nanje ngiye kubaka nk'abandi bagabo none bahisemo kumutwara. Oya noneho kimbereye urushinge ni ukuri ibyanje imbwa zabineyemo gusa. Itu.